Ugo kumarembo burigado ukuntu twanyuze umugaride yarari hari yahagaze ku muryango harya ku marembo yeba yarasinzire ntumbaze nawe dore yarari ku muryango ameze gutya kwanyura utirigenda ngo tugeze mu muhanda tata we ukina biroko umva isazi ndi nkiguruka kugira ngo uzadufate kandi inzira twanyuze zirenze izinzo kwaza twikubita hariya ruguru twikubita hariya kuri ntuza kuri ya resitora iyo kuri ntuza yale stori harya ruguru hinguka isame ku isame tugeze ku isame tuba twambutse umuhanda kaburimbo musanga bajya kuri populaire rokapure tugeze populaire dusanga ka kabutike kameze nka container gahari nishane turababyereka twiyongoza ariko tugure n'intoro haraga container burya kaba harya karinde kageza mu gitondo kabama basaza tuba tuguze ntoshe byo tugenda tuzima tukimanuka nkaho twaze dutambika umuhanda ukomeza nguhibuka rwa mpara kese trekadare kankore kano tunyura turagira duhinguka inzira none ihinguka iwabo tugeze wa ndavuga ntangaha bashobora kutugonga reka tuzamuke iy'ishyamba ihinguka harya ku ishyamba tugeze hirya mu ikorosi harya mu gahanda k'amabuye hafi yo kwa bagarane reka twiyongoze ariko ubundi twige no ku kibazo twari turimo tuba dutangiye kunywa intosho ngo turi no kuganira turi kubona amafeke data we uza abandi bagiye rondantu baturutse bugiye gucyapa mu masaku baraduhuraguye ntibadushubijeho koko baraduhuragura umutima wanjye urahaba abanyandi barabakoje nabo barabakoje eh mwari mugiye urya burundu ngo nyine bamwe